Mwami turakomeza kuba imbere yawe, turagushima ko watuhaye ibihe nk'ibi kugira ngo tubashe gushaka mu maso hawe. Turazi ko muri iyi si Satani akora uko ashoboye kugira ngo abantu ntibagire umwanya wo kukwegera, bahugire mu by'isi, barinde bapfa bataragira umwanya wo gusabana nawe no gusenga, kugira ngo usoze mwami umugambi wawe. Uwo umugisha rero buri muntu wese ari muri gahunda, yaba bari hafi n'abari kure. Mwami buri umwe wese muri bo barasengera icyubahiro cyawe, ikuzo ryawe, kugira ngo ribe muri byose na bose, kugira ngo umwami Imana wumve ijwi ryabo, wumve gusenga kwabo, kandi ngo ubasha gukora ibirenze kure cyane y'ibyo dutekereza n'ibyo dusaba. Turagushima ku mwuka wari waduhaye, kandi niwe waje kugira ngo Yesu akuzwe mu itorero rya Kristo. Urakoze mwuka wera. Ntabwo tuje gusengera ibyacu, ejo twarize yuko tutaranasaba ubuze ibyo dukeneye. Turi hano mwami kugira ngo dusengere ikuzo ryawe, sengere icyubahiro cyawe, sengere mwami ko uba glorifiye mu bantu bose bo muri iyi si no muri byose. Ariko twabonye ko bikwiye guhera mu itorero ryawe, kugira ngo Data ahabwe ikuzo. Ahantu hose mwami wagiye uhabwa ikuzo, imirimo y'umwijima yarahungaga, kuko aho uhabwa ikuzo imirimo y'ubwami ntigaragara. Mu izina rya Yesu, amen, amen, amen. Hariho ikintu umuntu akwiye kwibaza. Ese umwami Yesu nahabwa ikuzo mu buzima bwawe, niki kindi wakenera? Niki ubuzima bwawe nibu glorifia Imana, mwibaze yuko niki Imana itakora, niki Imana itakora. Ubwo twabonye ko ngo icyo muzasaba ngo nzagikora ngo Data akuzwe mu mwana, we ntiwumva se? Ça veut dire que la gloire de Dieu, ubwiza bw'Imana, icyubahiro cy'Imana nicyo ngenzi kurusha no besoin personnel, kurusha ibyo twebwe dushaka. Amen. Ejo twabonye ko abantu benshi baribeshya kandi bakiri mu isano rya kera muyibuka, babandi bibaza ngo Imana iri ahantu runaka, Imana runaka murabyuka. Hari n'ikindi rero abantu bibeshaho kubera imitekerereze y'idini. Murabona ibigirwamana abakozi babyo, ababisenga dufate nk'uri Bibiliya, abasenga za Bayali, za Dagoni, ibyo byose bo baguraga feva yabyo, baguraga favere yabyo. Uko bibazaga niyo mpamvu umwami kugira ngo Imana ze zimuhe intsinzi ntabwo yatinyaga gusakirifiya umwana we, agafata umwana we w'umuhungu akamutamba. Mujya mubisoma. Kubera iki? Kugira ngo ya mana ye imuhe intsinzi. Ni ukuvuga ngo abasenga ibigirwamana mu kubana nabyo bo bagura favere yabyo. Yabonaga umubyumva. Kubera iki batambaga abana babo ubw'imana zabo? Kubera iki? Kugira ngo izo mana zibarebe neza, zibakorere ibyo bashaka. Ari umwami nimba agiye ku rugamba agatamba umwana we, ndio ndavuga hano mu mikorere ye y'aba bantu bya bihugu byahariya muri Asia hariya
bihugu byo mu burasirazuba hagati batambaga abana babo kugira ngo imana zabo za Bayali za Astarte n'ibiki byose zibaye insinzi zibarebe neza zibaye gukomera zibaye urumbuke n'ibindi ndetse n'abafarawo niko yari bimeze ibyo bihugu byose bitari bizi imana nzima yari fite imana zabyo noneho bakazajya bitwararika kuzishimisha kuzishimisha kugira ngo zibahe ibyo bakeneye protection urumbuke n'ibindi gukomera rero n'abakristo arabagitekereza gutyo kandi bakibaza ko basenga imana nzima icyo Yesu Kristo yaje kuduhishurira niki yaje kuduhishurira yuko imana iyo tumaze kuvuka ubwa kabiri ngo kwizera ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo twebwe duhinduka abana bayo ntago tuvuka turi abana b'Imana tuvuka turi abantu b'Imana ibiremwa by'Imana ariko duba abana b'Imana mu kwakira umwana wawe kinege Yesu Kristo none tumaze kuba abana b'Imana rero icyo dukwiye gukora nabwo ari kwitwareka cyane cyane ibyo dukeneye by'ubuzima ngo izi ko tubikeneye ngo ahubwo bitwararika ko data ahabwe ikuzo ubuzima bwacu data nahabwe ikuzo ubuzima bwacu ibindi byose ni ibintu bisanzwe Imana irabikora amen ariko ubu ni inverse abantu bashaka imana bashaka gusenga imana bayishyiriye gusa ibyo bakeneye bayibize abandi bakibaza yuko bari buganye favor y'imana nibakora ibi n'ibi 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 twebwe mu gukiranukira imana nago tuba dukiranuka nkuko ari kugura favor yayo oya nuko niyo kamere yayo irakiranuka Imana ishimwe nimba turi abana bayo tukigu gukiranuka kuko yo irakiranuka amen ibyo rero ni ibintu twe kumenya kugira ngo tugumeze gutekereza nk'abo bantu basenga ibigwamana una pas gagner la faveur de Dieu ntago tukiye gushaka favor y'Imana yo irayiduha kubera yuko turi abana bayo ahubwo twibwe dukora ibyo Kristo yakoze yaje kuglorifia se yaje ngo se ahabwe ikuzo natwe dukwiye guharanira ku Imana ihabwe ikuzo Imana ibe glorifie mu itorero none itorero ni garagara mu ikuzo ry'Imana rizagira no ku bandi bazamenye iyo Mana Manishimwe. Amen. Yesu nibaza ko ba Petero na ba Paulo umwanya wawo munini wari wo gusaba ibintu niko mwibaza niko mwibaza none se ari kintu Imana yabimye oya murabibu nuvuga ngo twibwiye twahi nuvuga ngo twafashe Imana tufashe Imana mu buryo abo bantu basengerwa Imana bayifataga bafataga izo mana zabo Imana nibona ko natambye umwana wanjye Imana yo yaza kumpa ibi Imana siko imeze ririya jambo Yesu yavuze Mateo 6:33 ngo mushake mbere na mbere ubwami bw'Imana ukiranuka kwayo ibindi byose muzaba nyiwe kubera iki bitunanira udeja iryo jambo iryo jambo gize n'umuze abantu benshi ntabwo bari digera bararimira ariko ntabwo bari digera biguma muka mu kanwa ntabwo baryakira ntabwo ryinjira kandi iyo mana nyine uzigaho gukora ibyo niyikubwira ibyo
ngo mushake imbere na mbere ubwami bw'Imana no gukiranuka kwayo, ibyo bindi muzabyongererwa. Kuri kise bitunanira kubyemera. Rero mumenye ko inzira yuko Kristo ahabwa ikuzo mu itorero rye no hanze yaryo, nuko dukiranukira Imana tugakora ibishimisha, tukagendera mu ijambo ryayo, hanyuma tukemerwa nayo. Nkuko Petero yavuze ngo niyo nkimenya ko Imana itarabanura ku butoni, abantu hose mu mahanga yose abakora ibitunganye, sibyo, ibyo kiranuka irabemera kandi bakaba ba mu buzima bw'icyubahiro. Imana ni kwemera nta bindi. Imana yemeye Cornelio, ibyo bituma imuhesha agakiza. Kuko Cornelio ntiyarakeneye amafaranga, yarakeneye agakiza. Yari afite ibimutunze, yari umuntu afite icyubahiro, sibyo? Icyo yarakeneye ni agakiza. None ntiyakamuhaye kubera iki? Kuko yamubonye imbere yayo. Amen. Ibyo akora yarashimwe nayo. Yakoraga ibwirizwa n'amategeko, kuko yaramaze gufata idini ya Mose. Murabyumva? Donc c'était un païen qui a judaïsé. Ngo ni umunyamahanga yinjiye idini y'abayuda agakora ibintu ndetse n'abayuda badakora, yagiraga ubuntu kandi agasenga Imana ubudasiba. Imana yavuga ngo imirimo ya Cornelio tezomon, imirimo ukwira imbuwe ufasha abantu n'iki byose no gusenga kwawe, ngo biri byazamutse imbere y'Imana biba urwibutso. Ariko kubera ko siri baze y'amategeko isano rya kera uremewe, ariko ubu rero sinjemera abantu kuri iyo baze y'imirimo gusa. Ngira ngo rero icy'ingenzi kizatuma n'indi mirimo yose iyemerwa, ukeneye agakiza ka Yesu Kristo. Niyo mpamvu yavuze ngo mareka avuga ati genda uduhamagare Simoni Petero, noneho amuhesha agakiza, avuga ubutumwa bwiza. Icyo ni cyo Cornelio yaravuze. Nawe rero wenda wowe ufite agakiza ariko ubuze ibindi, sibyo? Banza rero uwemerwe nayo, ibyo bindi nabyo irabikora. Amen. Uwo Cornelio yabanje kwemerwa siri baze y'imirimo myiza, kubera ko ubuntu niwo bari bugitangira. Ibya Yesu Kristo niyo bigitangira. Uwo Cornelio yari acheval agati y'amategeko ashira ubuntu, yari agataho. Umva, yari arakiranuka mu buryo bw'amategeko. Nubwo ari umunyamahanga yamaze kwakira idini y'Abayuda. Ariko rero ubuntu ntabwo burasakara ngo nawo abimenye. Imana iravuga ati rero uyu mugabo siri bazi y'imirimo namwemeye, ariko ntabwo cyemera abantu siri bazi y'imirimo gusa. Reka rero umuhe icyo akeneye, agakiza ka Yesu Kristo. Rero bavandimwe, ikintu twikumenya se ikintu gikuru Imana idushakaho ni iki? Icyo ni gikuru. Icyo dushakaho ni iki? Nuko tubanza kwemerwa, kandi kwemerwa si ibindi. Niba twarakiriye Yesu Kristo nk'umwana umukiza wacu, asigaye ko dukiranuke muri we, dukora ibyo gukiranuka, tuyambure umuntu wa kera n'imirimo ye ya kamere, twambare Yesu Kristo, duhinduke bashya mu bitekerezo byacu, dutekereze nk'uko Imana ishaka gutekereza, dukore ibibwirizwa no gukiranuka, hanyuma Imana nimara kutwemera nta bindi. Ibindi byose ni ibintu bisanzwe. Mwibuke ko nta gitangaza na kimwe gikomeye imbere y'Imana. Ibyo twitwa ko bikomeye ntabwo bikomeye, ibintu byoroshye cyane. Amen. Igikuru d'abord imitima yacu yemerwe imbere y'Imana. Imana ishimwe. Mwibuke rya sengesho base y'umwami Yesu, uriya murongo wa 217. Ongere witubwire hari, ongere usome. Yesu amaze kuvuga ibyo yubura amaso areba mu ijuru ati, Data, igihe kirasohoye, ubahiriza umwana wawe ngo umwana akubahishe. Amen.
ibintu biri simple nago bikomeye ubuzima bwawe uglorifie Kristo. Kristo ahabwa ikuzo mu buzima bwawe. Namara guha ikuzo mu buzima bwawe, ibindi byose wifuza ni ibintu biri simple. Imana ibyita secondaire, ntabwo ari byo by'ingenzi. Kwa gatanu twavuze ijambo tuvuga ku byerekeye iki cyumweru. Ijambo ryarishingiye ku magambo ya Pawulo. Yaravuze iki? Haba mu kubaho kwanjye cyangwa mu rupfu, Kristo azakuzwa. Ola, sisa. Biti ya Pawulo yari iyo. Nuko haba mu kubaho kwe, haba mu gupfa kwe, Kristo akuzwe. Iyo niyo yari intego y'ubuzima bwe. Ariko si ni bangahe bafite iyo ntego? Kristo akuzwe mu buzima bwanjye. Kristo akuzwe mu buzima bwanjye. Abagabo murayibuka. Aravuga ngo niyo ntego yo kubaho kwe. Abantu bafite izindi impamvu zo gukurikira Yesu, ariko intego nyamukuru ni iyi. 20. Abafilipi 1:20. Kuko ntegerezanya ibyiringiro yuko nazakorwa n'isoni z'ikintu cyose, ahubwo nzajya ngira ubushizi bw'amanga bwose buzatuma Kristo akomeza gukuzwa n'umubiri wanjye iteka ryose nk'uko bimeze ubu, nubwo nabaho cyangwa nubwo napfa. Amen. Christ sera glorifié dans mon corps avec une pleine assurance, soit par ma vie, soit par moi. Et twavuze ko ngo umubiri yacu n'urusengero rw'umuka wera. None Paul avuze ngo Kristo agikuzwa mu mubiri we. Uko umubiri we n'uruse rusengero. Kristo akwiye gukuzwa mu mubiri wa Paulo. Haba mu kubaho, haba mu gupfa. Kubera ko umubiri wa Paulo n'urusengero w'umuka wera. Son corps était le temple du Saint-Esprit. Umubiri we wari ingoro y'Imana. Kandi ingoro y'Imana nta kindi gikwiye kubamo ni ikuzo ryayo. Imana yahabwa icyubahiro. Wayumvise? Urugamba rwawe nuko Kristo akuzwa mu mibereho yawe, mu mubiri wawe. Hanyuma namara gukuzwa Kristo, ngo Data nawe azaba akujijwe. Na niyo mpamvu yahise avuga ngo kuri jyewe kubaho ni Kristo no gupfa ni inyungu. None bavandimwe, twebwe ntabwo turapfa, turacyariho. Yego, mu buryo bw'umwuka twarapfanywe na Kristo, tuzuranywa nawe, sibyo? Ariko mu buryo bugaragara uramaze gupfa, se twe turiho. None se uriho ngo ubigende gute? Kristo akuzwe hehe mu mubiri wawe. Amen. Aho niho Data azakuzwa. None Kristo nakuzwa, Data azaba akujijwe. None se Data akujijwe niki yakwima? Ntacyo. Njye niyo ndabereka inzira yoroshye cyane yo gusubizwa ibibazo mufite. Amen. Ega sizi uko nabivuga. Kwe tubona ko dufite ibibazo biriya, tufite ibibazo by'amafaranga, dufite ibibazo by'abana batsindwa amashuri, dufite ibibazo by'ihene zitabyara, dufite ibibazo ibi n'ibi n'ibi. Ibyo ni byo twikoreye turazana imbere y'Imana. Ntabwo ari bibi, ariko niyo ndabereka inzira Imana ubwayo yahisemo kugira ngo ibyo bintu bye kukuvuna, bye kukuvuna rwose. Nunyura muri iyo nzira y'Imana, ntabwo unarinda kubyikorera bikuvune ubizana imbere yayo, ubirekeraho biri. Wowe ukaza gusa uzanye umutima wawe, hanyuma byamara gutungana umutima wawe birareba biratungana hari. Haleluya. Amen.
bababwiye ibintu uko bitari. Imana abantu ntabwo barahekayimenya, kandi ntiyigeze idukomplika. Reka mubaze, mukeneye umuntu uza kubasobanurira Matayo 6:33? Uri udusomere, soma aya magambo ari mu Kinyarwanda. Ahubwo mubanze mushake mbere na mbere ubwami bw'Imana no gukiranuka kwayo, nibwo ibyo byose muzabyongerwa. Amen. Ibi rwose ntibyumvikana, ariko biratugora. Gushaka mbere na mbere ubwami bw'Imana no gukiranuka kwayo byarananiranye. Ahubwo bya bindi by'inyongera nibyo twiruka inyuma. Nibyo turiho turagenda, mwami kora ibi. Kagenda gasyata bakarambika ibiganza, ntibive mu nzira. Ukavuga ukajya mu Mutara ngo hari undi afite amavuta, mubwiye ngo afite amavuta. Yaranyobeye na byawe mavuta yo ariyo. Nabo bararambika ibiganza, ntibiva mu nzira. Sibyo? Noneho urarindira rero ubundi uzava, nimba ari mu Butaliyano nawe ashyira waki, ntiva mu nzira. Kubera iki? Iyo mana nyine uravuga ngo ibivane mu nzira, niyavuze ibi. None wowe nushaka kumvira ibyo yavuze, nushaka kunyura mu nzira yateguye, ngo mushake mbere na mbere ubwami bwayo no kiranuka kwayo, ibyo bindi byose mushaka, ibi byose mushaka byo mu isi, yego Imana iravuga ngo nabyo murabikeneye, sibyo? Ninyongera, nzabibanga inyongera. Byarananiranye kubyizera, byarananiranye. Nyuma ubona rero abantu bari frustre, bari frustre, ntibanezerewe Imana we, kuko nta gloire Imana ibariho. Bafite za Bibiliya n'amadini gusa, muri bo gloire ya Kristo ntayo. Kristo ntabwo arakuzwa. Iyo kibazo. Amen. Rero iriya mitwaro yawe, sibyo? Ya mitwaro umaze iminsi utrembara, ikuvuna. Dore Kristo ajya kubwira, wowe shaka Kristo akuzwe, cyubahiro kigaragare mu buzima bwawe. Kristo akuzwe mu ngoro ye, ari umubiri wawe. Amen. N'ibindi byose Imana irabikora. Amen. Dore aho tufite ikibazo. Umviriza amasengesho y'abantu bajya basenga bainforma Imana, ati Imana urabona biriya bintu biratinze, bimaze amezi 3. Bimaze amezi 3, uriya muntu aba aranyanga, urabizi? Nabizi se. Imana ntabwo turayimenya, ntabwo wigeze wumva abakozi Imana b'ukuri muri Bibiliya bajya kuinforma Imana. Gusa urizera icyo Imana yavuze ko iri cyo, ukizera ijambo yavuze, ukanyura mu nzira ishaka kunyuramo. Ibindi ni ibyayo. Dieu ne se laisse pas manipuler. Ntabwo ujya kumanipira Imana, ntibishoboka. Ukwiye kumenya niko Imana ishaka urige ubu. Aya masengesho ntabwo ari amasengesho yo gusaba ibindi byose. Ni Kristo akuzwe, mu Kinyarwanda ko bimeze, que Christ soit glorifié en tout et en tous, muri bose no muri byose. Iyo niyo ntego y'amasengesho. Nidusengera ibyo kandi tukabiharanira mu gukora ibyiza bitunganye, nta kabuza na biriya bindi byose utasengeye umwami arabikora, kuko arabizi ko bikeneye. Amen. Muribaza ko uyu mwanya ndi hano, abanzi banjye b'abadayimoni ubu ndiyo ndacyaha, none se baraza kunyubakira kubera ko ntariho ndacyaha? Nuba bati no ntabwo aracyaha, reka tumutere. Ni ko mwibaze, kubera iki? Kubera ko uyu mwanya ndiyo ndakora ubushake bwayo, kuba nkora ubushake bwayo
Amen. Imana itwararika bindi rero. Irarwanya ibindwanya, iracyaha ibyo gucyahwa, irazana ibidahari kandi bikenewe. Amen. Irirakora ibintu byose ibona ko binkeneye muri uwo mwanya. Kuko nanjye niyo ndakora ibyayo. Amen. Ni ibintu biri na simple rega. Nushaka Imana itwarika ibyawe, itwarika ibyayo. Ntabwo Imana yaba étranger mu byawe, hanyuma uje kuyihamagara mu byawe. Mukwiye kuba mufite ibyo muhuriyeho. Kuko abagabo babiri ntabwo bafatanye urugendo badahuje. Kuko baba bafite intego imwe. Amen. None wowe ufite intego imwe n'umwami. Ufite intego imwe n'umwami. Arisomo muri Amosi. Ntabwo uri mu ntego y'Imana. None urashaka ko Imana iza gukora ibintu byawe. Ntibishoboka. Amen. Alleluya. Amosi gatatu. Murongo. Alleluya. Gatatu. Mwabigeze. Deux hommes marchaient-ils ensemble sans en être convenus? Mbese abantu babiri bajyana batasezeranye. Yashoboka se? None se abantu ni bande? Abantu babiri ni bande? Umuhanuzi yana aravuga iki? Kandi nawe umuhanuzi ni ijambo ry'Imana. Kuko ijambo ngo écoutez cette parole que l'Éternel prononce contre vous, enfants d'Israël. Ari yasoma umuntu wa mbere. Nimwumve iri jambo Uwiteka yabavuzeho mwa Bisirayeli mu. Ab'umuryango wose navanye mu gihugu cya Egiputa ati. Ruvuga ngo Imana iravuga ibwira buriya bwoko. Bwitirirwa izina rya? Ryayo. Yavanye muri Egiputa. Yuko badashobora kugendana nayo batumvi batumvikanye batasezeranye mwabyumvise. Amen. Sinshobora kugendana namwe tutasezeranye. Hanyuma nimuterwa n'abanzi ngo munyiyambaze kandi gahunda yanyu ntago nyirimo. Twe turashaka guhamagara Imana mu byacu kandi ntago tuba mu byayo. Ntibishoboka ngo ese abantu babiri bashobora gufatanya urugendo batasezeranye? Ntibishoboka. Mwebwe ibyanjye mwarabivuyemo, Imana irabwira Abisirayeli. Amateko yanjye mwarayavuyemo, ijambo ryanjye nabahaye binyuze mu kanwa ka Mose ntago mubigenderamo, amagambo nyuze mu bahanuzi banjye ntimubagenderamo. None mwebwe iyo muhuye n'ibyago muranyiyambaza ngo n'intervene? Ntibishoboka. Hano Imana iravuga ikintu kimwe gikomeye. Iravuga bya bindi mujya mwita ngo deal. Imana iravuga deal. Muvuga deal, si byo? Deal mu byaricyo ngo uriya muntu tutaniye di deal ngo ni deal. Uriya muntu ufitaniye deal nawe, si byo? Ok. Ariko iyo umuntu ashaka kukuhamagara mu bye arakubwira ngo ngiye nta deal mfitane nawe. Imana dukoje imvugo ya none irabwira Abisirayeli nta deal mfitane nawe. Wayubise? Imana irabwira Abisirayeli nta deal mfitanye namwe kuko ibyanjye mwarabivuyemo. None iyo mugeze mu makuba ngo urashaka ngiye mboneke, nta deal mfitaniye namwe. Nawe umuvandi muri hano ufitanye deal n'umwami Yesu? Koma kuko ushaka kuyinterivira mu bibazo byawe. En vertu de quoi? De quel pacte? De quel deal? Ntabwo mubyumva se? Amen. Nimuve muri iyi misengere ibintu by'amadini dini kuzereraho abantu barasega baririza gute. No, ikibazo ni iki? Ese Imana iri mu byawe? Icyo nicyo kibazo. Ese iyo ugize imigambi
wowe uzana imbere y'Imana, Imana ugisha inama, ntiwikorera ibyo uko wishakiye, hanyuma byakugora, washoberwa, wageze imbere y'inyanja itukura nta nzira, ukatangira guhamagara Imana. Imana irabaza, abantu babiri bajyana gute kandi batasezeranye? Wowe ibyawe ubikora uko wishakiye, hanyuma byakugora ngo urashaka Imana interveni. Ikibazo gikomeye. Amagambo ari clear. Amen. Isirayeli ntiyigeze iguma mu by'Imana yababwiye, reka tubyite ibyayo, ntabwo bigeze bagendera mu byayo. None iyo wageze mu byago ngo Imana ngo nize, ni ikibazo gikomeye cyane. Ni nk'uko haba hariho, murabona amasosiyete ariyo bita ama companies ari mu byiciro bitandukanye, ariyo sosiyete anonime, aho abantu bahujwe n'imigabane yabo. Amen, haleluya. Ufite myinshi niwe afite imbaraga. N'amabanki menshi ni sosiyete anonime, ariyo sosiyete responsabilité limitée, ariyo bita limited company, cyangwa sosiyete responsabilité limitée mu Gifaransa, ariyo bita sosiyete intuitu personne, kuvuga ngo ni abantu b'abavandimwe bashobora gufungura ibintu, ibyo amen, bishingiye ku bantu. Ok, none wowe dufate urugero, iriya sosiyete anonime tuvuge nk'amabanki harimo aba shareholders ko babita imigabane, none wowe imigabane ndayikuyemo ari ibintu ngiye kwemvisamo, tuvuge ugakuramo imigabane yawe, tuvuge bakabemera wenda bakayikugurira, simbizi ni urugero. Hanyuma wabona barungutse cyane ati urabizi, ariko umenye ko mugitangira nanjye nari ndimo, byagenda gute? Hari icyo waguha? Musubize, ntabwo muba mwarize droit commercial ngo ubimenye, hari icyo baguha? None wowe warizeye Kristo, sibyo? Ariko ibye ntabwo bigenderamo, wayibise. Noneho byagorana ugashaka ko aza mu byawe atabare. Nagize inverse y'iyi example. Ibintu ubigiramo icyo ubaza muri ibyo ari uko ugendana nabyo, wabibise, ko usangira nabyo na marisike n'ibindi byose. Rero ntabwo Imana uzayikenera gusa mu byo ukeneye wowe, Imana ikwiye kuba mu buzima bwawe muri buri kintu cyose, dayori ikaba santire y'ubuzima bwawe, kugira ngo noneho yaba ibyishimo yaba ibigeragezo Imana mujyanye nayo muri ibyo. Ntabwo Imana uyiyambaza gusa kuko ufite ingorane, iyo ni Imana y'idini. Yesu ntago yemera ibyo. Yesu aravuga ko haleluya, nukingura kinjira muri wowe akabana nawe ngo murasangira nawe, bivuga iki? Murasangira kabisi murasangira ibihe byiza n'ibihe bibi. Abo niwe afite uburenganzira bwo, ufite uburenganzira bw'uko aza akintervena, iyo ari umwijima akawindura umucyo, iyo amarira akahindura umunezero. Haleluya, kubera yuko muri kumwe murasangira. Ijambo muri cyo rivuga hano igabantu benshi bibaza ngo igitabo ni poezi, mbega abasizi bakomeye. Iri jambo mukwiye kumenya icyo umwami avuga, imvugo ye. Hano ijambo byashobora na bice bitatu ku murongo wa 20. Soma. Iyo turi somera gusa nka gasuku, sibyo? Dore magaze ku muryango ndakomanga. Dore magaze ku rugi ndakomanga.
umuntu niyumva ijwi ryanjye agakingura urugi nzinjire dusangire. Amen. Ça veut dire quoi? Basangire, basangire iki? Iri jambo gusangira mumva iki? Ari ravuga ibyo kugenda byo kunywa? Ari ravuga umuceri? Abasangire iki? Basangire iki? Umwami kuko azi ubwenge bwacu ko bugarukira hafi mu by'umwuka arora akoresha imvugo tuzi. Amen. Hariya muri culture yariya mu gihugu Yesu yabayemo. Amen. Culture mu bihugu ntabwo usangira n'umwanzi. Iyo umuntu agutumye gusangira hariya uri umukunzi, uri umuntu wo ku mutima. Amen. Hano ariho aravuga ijambo communier. Communier. Fellowship. Amen. Nuvuga ngo aravuga ngo niwemera. Amen. Tukagira fellowship mu mutima wawe, tukagira communion d'esprit. Uko ni esprit, mana ni esprit. Tukabana mu mutima akaramata. Ha? Tukabana mu busabane bwo mu mwuka nawe mu mutima. Aho rero ibyanjye biza bibyawe n'ibyawe biza bibyanjye. Nimutumva iyo ntabindi muzumva. Ese murabe. Ntabwo ari ibishyimbo n'umuceri musangira na Yesu. Voici, je me tiens à la porte, Toudiane. Et je frappe. Si quelqu'un entend ma voix et ouvre la porte, j'entrerai chez lui. Je souperai avec lui et lui avec moi. Murumva Yesu aravuga iki? Aravuga iki? Uwitwa Amen aravuga iki? Uwitwa le témoin fidèle et véritable, umwami w'ukuri, umwizerwa, le commencement de la création de Dieu, itangiriro ryo kuremwa kw'Imana, aravuga iki Yesu? Umuntu ngo ndakomanga kurugi ugari hanze. Aha ntabwo nashize kujya muri mu bisobanuro by'ubuhanuzi kuri Laodikia byo murabizi byo mu mateka yito itorero. Ndo ndavuga hano byerekeye iby'ubutumwa bwiza. Hano ntabwo ari dimension prophétique ya y'Eglise ya Philadelphie. Ibyo twarabyigishije sibyo? Amen. Ni ibihe bya nyuma byito by'urugendo rw'itorero kuri isi. Hariho Laodikia na Philadelphia. Ntabwo ari byo ndo ndavuga. Ndo ndavuga kubyerekeye ubutumwa bwiza ngo ari inyuma arakomanga n'umutima wawe nukingura akinjira muri wowe ukamwemerera akinjira kuko umukeneye. Aravuga ngo je souperai avec toi. Souper, turasangira. Arakomeza ngo et moi avec toi, toi avec moi, moi avec toi. Igifaransa cy'Abasenegali, moi avec toi, toi avec moi. Mwumva ari biki? Bande konanga mwabyumvise ngo ndahagaze inyuma ndakomanga ngo niwumva iri yanjye ugakingura. Amen. Haleluya. Urasangira. Je suis prêt avec toi. Ntabwo supe umuntu iyo umuntu agwamye kuri sohariye ni ukuvuga ngo uri mukunzi. Je suis prêt avec toi. Amen. Alléluia. Ndinjira kwa ki akinguye umutima. Ndinjira nimara kwinjira iwawe. Je suis prêt avec toi. Nzasangira nawe. Amen. Et toi avec moi. Obariki. Réciprocité. Réciprocité.
ibyo ushaka ko ngukorera binkorere ibyo nimba ari byo nkeneyeho jyewe Yesu ari byo ngukeneyeho moi avec toi toi avec moi nago ari sens unique mpa kuri ibi kiza tabara tanga amafaranga kuri ibi mwami Yesu ushobora byose ibiki nibiki dore inzuki zarumbye nazo ziza nubuki ne mfite imitiba itanu nta kintu kirimo kuri bitangaza ibi nibi moi avec toi toi avec moi ari byo ngukeneho ari byo nkeneyeho ubwo ni ubusabane bwa Yesu Kristo ashaka wayumvise aho niho byapfiriye dufite relation ya sens unique mwami kuri ibi kodaringa unafike passer la commande ariko nago tumenya ngo ese imana ntacyo nshakaho niyo mpamvu ubuzima bw'abantu ntabwo buhinduka kandi bitwakubakijijwe rien ne bouge rien ne change kuva janvier kugeza décembre rien kubera iki kuko ni sens unique tube turayibwira gusa mwami kora iki mwami tanga umugisha hanyuma seyo wowe utayibaza ibyo ikeneye ese imana ntabyo ikeneye none zinjira muri we dusangire yewe nawe na nanjye ntabwo ari yo gusa yewe nawe nanjye uriya wakinguye ndinjira nsangire nawe nanjye reciprocity hari byo imana ikeneye kuri wowe uko nawe hari byo uyikeneyeho n'amasengesho ari buzane impinduka yatuma icyubahiro cya Kristo amen gikuzwa muri wowe dufate indi minota icumi umuntu wese ajya imbere y'Imana iri jambo ryonyine se ntijya gutuma ujya imbere y'Imana amen ati ese koko Yesu nimba ari muri jye turasangira koko mwumvise ese nimba Yesu ari muri jye turasangira koko ese turasangira ibimubabaje nk'uko ushaka ko asangira nanjye ibimbabaje turasangira ibimunejeje kuko nanjye nsaka ko asangira nanjye ibinejeje c'est ça tugenda imbere y'Imana minota cumi